We, turutambuka yapfushije, ngo yapfushije nyirasenge ubyara nyina, nyina w'umukuru, mukazana kwa nyina wa nyokoro. Oh. Gumya ugume mu by'abapfuye. Nawe ejo uzaba wapfushije. Rutambo kamwakore numve, ndabona yabyanze. Ako se papa, ugabanya ibyo ngibyo, umbwira ikintu turarya. Ariko muri wanzibaho. Wambabarira. Nyine wanzibaho, nonse ushaka kundya? Se ngaho mfatuniye. None se turarya? Nyine mfatuniye, sibyo? Mu minsi iri imbere ni ugukurya. Nyohoya, nta kibazo, nubona warya Reba ukabona rwose warya uzashire mu nkono. Nahonze nk'ibishyimbo by'impeshyi. Oya, nushaka uhonge nk'imboga zakubitiwe hejuru none njyewe urabona mpaze se? Nose aha icyo nariye ukabona ndakurengeje? Ah! Uramenya kwihangana. Kuri inzara imeze nabi, mbabarira, mbabarira, umpe icyondo. None se uragira ngo nguhe iki? Reka nkwereke, urumva? Nyine reba, reba, reba Rutambuka ukuntu yapfushije. Ijyane mu ruhuka se. Hehe? Baraguha desi. Yego, ni karibu, ni karibu. Inyamabere ya nyoko ugucurangirana. Ibyo kurya inyanya nta icyakozanyemo ntukizi. Ese wakwishyizamo umutekano? Muragenzwa n'iki? Papa, ibi bitambara bivuye. Ishyura Igitambara umutekano. n'iso na nyoko, uri kumva wowe? Wewe. Igitambara Wewe. n'iso na nyoko. Utaza ko nkangira umwana arabura izuba rimwe ngo yitabe Imana. Kwishyuza umutekano tukikomereza. Uzi ko ari kunwa ngo ni igitambaro. Ndetse Ese ni ahubwo inyuma urabona z'u Rwanda. Urabona utameze nk'igishwamwinyo. Umva musaza. Yewe. Turashaka umutekano. Amazi Umutekano amezi w'iki? abaye 3. Ushaka guteka? Turashaka umutekano. Uraka umutekano. Amafaranga Nanjye nabuze icyo y'umutekano. uraka umutekano, umutekano w'iki? Iyo ushaka ko nkurya nawe uzi ko nakurya. Uzi ko mfite umutwe ufunze, uzi ko njya kukuroga. Utankoreraho umunwa nk'uwo none. Kasuki. Nakubujije iyo ngeso yo gusabiriza. Uje gusaba inyanya uri inyoni, uri iyo Ko nimba ari nazo inyoni wazinyimye, wowe uri ko nazo inyoni. wazinyimye. Nka windarikaho ibyo bitoki bimeze nk'iby'ikivumburi wa muhungu. Umutekano. Amafaranga y'umutekano Ni 2. Oya, winya winera wihitwa. Ngo ni bingahe? Ukwezi ni 2. Ukwezi ni 2. Kabiri mu nkono kabwera bwera. Abaye 6000 by'amezi angahe? Nta cyandiko buzutu. Wumva njyewe. Oya, nundi uhetse, nta soni, 6000. Wajyana ndakuhonda, wajyana ndagukubita umutwe urabyimba. Ahondwe n'inzara nk'uko yamuhonze. Aho ubundi wavuye ahangaha. Ariko waretse umwana. Umusaza. Waretse umwana. Ishyura umutekano. Mugiye mu gikari. Ishyura umutekano. Mugiye mu gikari. Ndakuzanira desi. Yeke. Ino telefone. Nagusubiza mwanyoko. Jya kugurisha uzana twishyura. Nagusubiza mwanyoko ubaye ugurishije ute? Mba wambwegerawe. Ayigurisha. Nakubwejuza, uyirebe, wirebe. Ishyura umutekano musaza. Umva, ibiyoka byanjye birimo biragongera hejuru Kongera y'inzara. Se ibyo ngibyo nibyo tureba ko dushaka umutekano. Ngo? Amezi abaye angahe? Niyo yaba 17, ariko Guhera mu kwa gatatu nyine tega ahubwo twumve ukuntu kugeza mu umuntu kwa abifashe. gatandatu ntimwatwishyuye. Tegeho ugutwi. Tega ahubwo ukuntu ukuntu biri kujorora. Jewe urabona ndi wose se? Tego imyoyo y'abantu. Amafaranga twagenda. Urabona turi bunungarare hano. Umusaza ngo. Zana amafaranga tugende mani, uri gwase ukuntu uri mu biki. Tukubwiye amafaranga ni 6 bizane tutaye. Niko mwarabucereye. Wese kurwana mika. Mwarakanika ibitanike kakarindagira. Umva, reka nkubwire rero, ayo mazu wajyaho ni amatiyo yohereza amazi. Wa musaza we, waduhaye ayirondo. Uri kunciraho, uri kunciraho, uri kunciraho. Waduhaye ayirondo bimeze. Uri kunciraho. Oya. Waduhaye ayirondo. Ugacira ikona wikuzuyeho, uri kunciraho nkanda. Wagize Ntabwo ngo waduhaye ayirondo. Zana amafaranga y'irondo. Waduhaye ayirondo. Abaza kwishyuza nuko bagendaga. Ndakwicarika. Nye abaza kwishyuza nuko bagenda. Wagitambara wese bagenda. Niyo uraza ukamwana ni muzehe umaze igihe kinini utishyura, nimba ufite ago mafaranga. Ndakwicarika ku icupa. Ngo? Ndagushingisha umwoyo ku icupa. Ngo inyana y'imbwa. Aka ni gacuragura nijoro. Jewe ndimba. Inyana y'imbwa. Hari umurizo mbona. Wabikoba we, wabikonda we. Ndakonde. Tumujyane ku murenge. Ngo? Shyira umutekano. Tugende ku murenge. Tumujyane ku murenge. Gira vuba vuba. Ariko ye yego, fata muri nyiranje. Fata aho hirya, fata hirya duterura ingegera. Niba udashaka kwishyura amafaranga y'umutekano, reka tukujyane. Haguruka. Zana amafaranga y'umutekano. Ko numva urimo Amafaranga kuzanamo umugaga. Eh? Ko numva uri kuzana umugaga. Kagagire mu nkono. Ngaho re. Twebwe tubaye ibijumba. Wagisaza we. Tubaye ibijumba. Kaje ubukoko mu nyina. Ugafata Amafaranga mwaje mu majya ko amafaranga gabuze. Tambuka. Tambuka. Mbese mujye kuntwara gute? Tambutse hano. Ntabwo uduhaye irondo. Eh, dore. Mama y'ijana ngo yapfuye kariburateri. Zana turebe. Zana iryo jana. Zana iryo jana hano. Tubyishyure umutekano. Zana iryo jana hano. Wareka nkari guha. Zana iryo jana hano. Zana mwishyure. Zana iryo Twishyure jana. umutekano. Zana iryo jana hano. Ngo yapfuye mari shariyeri na karibura. Zana iryo jana hano wa museni. None ijana rivuyemo 600. Ijana rivuyemo 600. Wanyura Ubwo abaye ndamfashe nkwere. Harabura 500 900. Ntabwo bakurenza. Uretse ndumva. Harabura 500 900 Ndetse ibyo bintu. kwihagarika ndumva ndi gushuhirana. Ujye kwihagarika. Kubweshagura hano. Uri guki? Ndi gushuhirana. Uri kugira iki? Ndi gushuhirana. Gacyuko. Njye ndwaraga umutima. Wabona mu wongora imbwa ka ngo Iri kote zigavamo nk'igihumbira. Igihumbi se icyo kintu kinukamo agahuyu. Kijyanye. None iki ngiki kijyanye. None bampaye ijana. None iki ngiki cyo haba akagwa bene. Nayo kazi ukayabishyura. Tugende. Mureke kwa murantandaraza. Mugiye gutuma ndashwanyuka koko. Tugende ku kagari. Umwe arakura jani n'undi akurura jani no hanyuma mfate. Gasatsi tugujyane ku kagari. Ngo fata ukuguru. Kaguru burabura gashya. Fata ukuguru. Nese ko muje kunanura. None se Mujye ngewe kunanura. Ingegera. Ntabwo nemere kwikorera abantu. Munsigire inkweto. Ngo fata so sha. Fata so wa. Fata so nswere nyo. Fata so. Wandekura. Kambonde kambo fata n'ububu.